turabasuhuje kandi tubifurije gukomeza kugwa neza dushimira aho wakoze sabusikorayibu kuri jwi ti nawe utarayikora tugushishikariza kuyikora kugira ngo amakuru yacu ajye akugereraho ku gihe amakuru avugwa mu gihugu cy'u rwanda rero reka tuyaherere mu karere ka Nyamasheke aho umusirikare yarasha abaturage batanu bose mu cyico uwo abaturage bavuga ko ari umusirikare wo mu ngabo z'u rwanda aradiyefu mu ijoro ryakeye yarasiye mu kabari abantu batanu bo mu karere ka Nyamasheke arabica bose byabereye mu isantere y'ubucuruzi ya rubyiruko iherereye mu mudugudu wa kageyo akagari ka rushyarara mu murenge wa karambi mu masaha saba z'ijoro umuturage witwa mandela yabwiye bwiza dukeshe nk'uko mu barashwe harimo bakuru be babiri sindayi gazefaniya na nseka mbabaye bombi bari bubatse amakuru agera kuri bwiza bwiza ari nawe dukesha inkuru avuga ko mbere y'uko uriya musirikare arasa bariya bantu nyiri akabari barimo yabanje kumugurira peti mitsingi ebyiri atumaze undi amusaba kumwishyura bivugwa ko aba bombi bari basanganya utubazo two kuba yaramwambuye ibyatumye nyuma iyo kwanga kwishyura ziriya nzoga nyiri abwira umusirikare ati genda uzagwe mu ishyamba uzerera ni amagambo yarakaje cyane umusirikare wahise wikoza hanze gato agarukarase urufaya rw'amasasu mu banyweraga muri ako kabari bose mubarashwe icyo akora ngo ntiharimo nyirakabari kuko we yahise aca mu idirishya arahunga kugeza ubu inzego zose bwiza yagerageje kubaza amakuru arambuye zirimo no mu buvugizi bwa aradiyefu ntizirabasha kuyivugisha icyakora umuvugizi wa polisi esipi bonifasire Rutikanga yabwiye iki cyitangazamakuru ko aya makuru bakiyakurikirana ubwo twakoraga iyi nkuru imiramboyabarashwe yari kiri muri kariya gace gusa harimo hategurwa uko yajyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya kibogora Karere ka gicumbi aho umushoferi yakoze impanuka igahitana abantu babiri akaba arimo gushakishwa na polisi umugabo wakoze impanuka y'imodoka igahitana abantu babiri hagakomereka undi umwe ariko we agahita atoroka ubu ari gushakishwa na polisi y'u rwanda ngo hamenyekane icyateye impanuka kuva cumi ugukingo bibiri na makumyabiri na kane nibwo hamenyekanye impanuka y'imodoka yahitanye umukobwa n'umusore bari bayirimo gusa uwari witwaye akibona bibaye yahise atoroka byabereye mu mudugudu wa kabuga akagari ka cyuru umurenge wa rukomo umushoferi akaba ari gushakishwa n'ubuyobozi bwa polisi y'u rwanda ishami ryo mu muhanda iyi mpanuka yabereye mu muhanda uva i nyagatare werekeza i gicumbi abayibonye bavuga ko yatewe n'umuvuduko mwinshi dore ko yarenze umuhanda ikagwa muri metero hafi mirongo ine umuvugizi wa polisi y'u rwanda mu ntara y'amajyaruguru sp mwiseneza jean bosco yahamije ibyaya makuru avuga ko hakiri gushakishwa uwari utwaye imodoka yagize ati uwari utwaye imodoka yahise atoroka aracyashakishwa yongeyeho e, e, ko abatwara ibinyabiziga basabwa kwitonda igihe cyose bari mu muhanda mu rwego rwo kwirinda impanuka imirambo yabitabyeimana yajyanwe mu bitaro bya byumba gukorerwa isuzuma naho mu yandi ma maku... reka tubagezeho n'iyi nkuru ivuga ko madamu jeannette kagame yasabye ibihugu bya afurika kongera ishoramari mu burezi bw'ibanze madamu jeannette kagame yagaragaje ko ibihugu bya afurika bikwiriye kongera ishoramari rishyira mu rwego rw'uburezi cyane cyane uburezi ubu bw'ibanze mu rwego rwo gutegura urubyiruko rw'afurika kuzisanga mu isi y'aho zaza izagirwamo uruhare n'ubwenge bw'ubukorano cyangwa se artificial ari aribyo bita ai mu magambo ahinnye uyu madamu jeannette kagame yabigarutseho ubwo yari yari yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku guteza imbere ubumenyi bw'ibanze buhabwa abana muri afurika iyi nama izwi nka africa fondeshono laningi egisicange cyangwa se foregisi bibiri na makumyabiri na kane iri kubera muri kigali komvesheni senta igamije kureba uko ibihugu bya Afurika byagabanya ibihombo biterwa n'uko abana badahabwa ubumenyi bukwiye mu byerekeye gusoma kwandika ndetse no kubara hakiri kare madamu jeannette kagame kandi yashimangiye ko hari byinshi byakozwe mu rwego rwo guteza imbere uburezi ku mugabane w'afurika birimo kongera umubare w'abanyeshuri icyakora ashimangira ko ireme ry'uburezi bahabwa rikiri ikibazo kuko hari umubare munini w'abana bato ukigorwa no gusoma ndetse no kwandika yagize ati “Mfite impungenge z'uko n'ubwo umubare w'abiga uri kwiyongera mu bihugu byacu byose ibyo bikajyana no kuzirikana akamaro k'uburezi bw'ibanze imirire iboneye ku bana ubufasha mu myumvire n'imibanire ndetse n'uburezi bw'amashuri y'inshuke bwateye imbere aho cyari ikibazo bishobora no kwiyongera mu bihe biri imbere yashimangiye ko ikibazo cyo gusoma kwandika ndetse no kubara kikiri ingutu kuri benshi mu rubyiruko rwo muri afurika agira at, aj, ati gusoma no, eh, no kumva inyandiko zoroheje nk'uko byagarutsweho na ministeri w'uburezi mu gihugu cy'u rwanda biracyari ikibazo ku bana icyenda ku icumi bafite imyaka iri munsi ya makumyabiri mu bihugu byinshi bya afurika yavuze ko uretse n'ubumenyi busanzwe abana aaababana hari ubwo batangira batagira amahirwe yo kubona ubundi bumenyi bw'ingenzi mu mibereho yabo burimo ubufasha ubuzafasha kuzuza inshingano zabo neza mu gihe bazaba barakuze yagize ati reka dutekereze kuri aba bana b'imyaka icumi badashobora gusoma neza kwandika no kubara neza abana bari bari ahantu hatabemerera kwiyubakamo ubushobozi ndetse reka twibaze kuri sosiyete y'aho abana benshi batabona uburyo bwo kubona bwo kubaka ubundi bumenyi nko kugira uburwa impuhwe kubaha kwigomwa kwihangana ubunyangamugayo no gukorera hamwe binyuze mu binyuze mu guhabwa ubumenyi bw'ibanze ibyo bigatuma badashobora kubaka imibanire myiza n'abandi imyitwarire myiza muri sosiyete ndetse no kugira uruhare mu kwiteza imbere no guteza imbere aho bakorera madamu jeannette kagame kandi yatanze umuburo w'ibihe bigezweho aho usanga ababyeyi badashobora kubona umwanya uhagije wo kurera abana babo agira ati turi kuba mu bihe aho ababyeyi bari mu bintu byinshi bitandukanye bibakura mu nshingano yabo y'ibanze yo kurera abana no kubaka eh, no imiryango mizima abana bashyirwa eh, mu burezi ariko se tujya tugira umwanya wo kuganira hagati y'ababyeyi n'abana mu rwego rwo guhuza ibifasha eh, ibi abana ku ishuri eh, mu rugo no muri sosiyete yacu yaboneyeho kugaragaza ko abahanga mu by'uburezi bakwiriye guhabwa iya mbere kugira ngo bagire uruhare mu kuyobora impinduka nziza zituma inziza zatuma uburezi bukwiriye bugerwaho kandi ubumenyi bukagera kuri bose yanagaragaje ko ubumenyi bukenewe ari ubujyanye n'ibihe tugezemo cyane cyane uburyo bwo kubyaza umusaruro ikoranabuhanga ry'ubwenge bu, bukorano rizwi nka artificial inteligence cyangwa e, se ai mu magambo ahinnnye yagize ati twese tuza uburezi cyane cyane uburezi bw'ibanze ko ari urufatiro rwubakirwaho eh, ubumenyi kandi ubumenyi bugomba kujyana n'ibihe ubumenyi bwari bukenewe mu myaka ya kera cyangwa mu bihe by'itangira ry'inganda jing, ntabwo aribwo bukenewe muri ibi bihe by'ikoranabuhanga cyangwa e, buzaba bukenewe mu bihe biri imbere bizarangwa, e, bizarangwa n'iterambere ry'ubwenge bw'ubukorano yagaragaje ko kugira ngo ibi bishoboke bikwiriye ko afurika iba ifite integanyanyigisho zikwiriye kandi zishobora guhinduka zikajya mu bihe bigezweho yanagize ati uburyo twigisha tumenyereza abakiri bato kujya tumenyereza abakiri bato ku bijyanye n'ahazaza h'umurimo n'iterambere ni ingenzi cyane kandi ibi bikubiyemo gushyiraho ingamba zifasha muri urwo rwe muri urwo rugendo gushyiraho gushyiraho integanyagigisho zishobora kujyana n'impinduka zigezweho kubaka ubushobozi bw'abarimu bigisha gusaranganya ubushobozi uruhare rw'ababyeyi n'urw'umuryango mugari muri rusange madamu jeannette kagame kandi yatanze umuburo avuga ko mu gihe afurika yananirwa guha abana bato guha abana bayo ubumenyi bukwiriye ibi bishobora kuvamo ibyago bitandukanye birimo kuba aba bana batazagira icyo bimarira mu gihe baba bamaze gukura yagize ati turamutse tunaniwe gushyira imbaraga mu burezi bw'ibanze no guteza imbere imitekerereze kongera umubare w'abanyeshuri barangiza amashuri abanza ndetse no kongera ubushobozi dushyira mu rwego rw'uburezi cyane cyane ku banyeshuri bafite amikoro make yabafasha kwiga ni ikihe kiguzi ku rubyiruko rw'uyu mugabane ku bushobozi bwabo bwo kwiga kubona akazi ndetse n'ubuzima bwabo muri rusange yasabye ibihugu bya afurika gushyira imbaraga mu kugeza uburezi kuri bose atanga urugero ku rwanda rwahoze rufite uburezi buhenze buheza butarimo ishoramari kandi butanga umusaruro muke ari ubu ibintu bikaba ariko ubu ibintu bikaba byarahindutse nyuma y'uko leta ifashe ingamba zirimo kugeza uburezi kuri bose mu gihugu yanagaragaje isano iri hagati y'uburezi n'amahoro n'ituze muri sosiyete agira ati uburezi bwubaka kwigirira icyizere kwigirira icyizere bikubaka icyizere icyizere nacyo kikubaka amahoro amahoro y'u rwanda azakomeza kuba intego nyamukuru ya leta y'u rwanda ari nayo mpamvu ishoramari eh, isho mu burezi ari